isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu, kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma. Abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Mignone yarambwiye ati oke noneho umva icyo ngiye kugusaba. Ndamubwira nti ndakumva Mignone nta kibazo mbwira. Mignone yarambwiye ati Claude nyine twemeje ko tugiye kujyana ku kazi wanjye kandi urebye 90 y'abakiriya twakira ni abakobwa n'abamama, uri tayari kwitwararika? Mignone naramubwiye nti kabisa ndi tayari kumenya uko nitwara nk'umusaza. Mignone yarasetse maze arambwira ati ngo nk'umusaza? Claude ngaho tugende. Nge na Mignone twese dufata inzira tumanuka gato tugera ku muhanda, dutambika n'amaguru tugera Nyabugogo, dufata bisi zijya mu mujyi tayari nka nyuma y'iminota 20. Twari tuhageze tuvamo kuko ntari impazi. Mignone ajya imbere nanjye ngenda mukurikiye, turenga umuryango umwe, wa kabiri Mignone arakingura turinjira. Nuko abarambwira ati Claude aha niho nkorera, urabibona ko ari salon de coiffure, rero ni hano nshaka ko tuzajya twirirwana. Naramubwiye nti none se Minyo, nari nzi ko ari uyu munsi gusa wampaye kano karinye mu rwego rwo kugusura. Mignone arambwira ati Claude ko nifuza ko wajya uza buri gihe se kandi ntumpakanire. Ndamubwira nti Mignone byari byo, ariko nanjye ngomba kujya gushakisha nkareba ko nabona umugati, kugusura byo simbyanze, najya nza wenda rimwe na rimwe. Mignone yarambwira ati Claude ngenda guha akazi basi. Ndavuga nti ngo iki? Mignone aratangara maze arambwira ati ko bigutangaje se Claude? Nibyo rwose, mbega wowe ntabwo uzi gufora rwose, nicyo cyatumye nkuzana hano. Naravuze nti Mignone none se urambwiza ukuri cyangwa? Mignone yarambwiye ati ntago nkubeshya Claude, nshaka kuguha akazi gahoraho, icyo uzajya umfasha ni ukuzajya unyakirira abantu byonyine. Naravuze nti Mignone ndumva ntabyumva neza, muri make byancanze, ubu guhera uyu munsi mfite akazi. Mignone arambwira ati Claude byumve rwose ngo haye akazi, kuva uno munsi uzajya wakiriye abakiriya, unamfashe muri bimwe na bimwe tuzajya tubona ko ari ngombwa, ibindi bizajya bigenda biza buhoro buhoro. Naravuze nti Mignone sinabona uko ngushimira, gusa urakoze cyane kandi bikoze mu gihe byari bikwiriye. Imana iguha umugisha, kandi nanone nzazirikana ko uyu munsi aribwo watangiye kugira uruhare mu kubaho kwanjye. Mignone wari ufite umutima woroshye yabaye nk'ugize agahinda, ariko ndamugarura ntangira kumuha twa dustori yakunda, agatangira guseka. Ako kanya ahita hinjira umusore wari ufite amatentire mu mutwe, aradusuhuza, mpita mbyibwira ko ari umukongomani. Mignone ahita ambwira ko ari umukozi we witwa Mboka. Tukiri aho nanone hari umukobwa w'inzobe muto hejuru ariko munini hasi, wari wambaye agapantaro gato kamwegereye n'agasengeri, waje aradusuhuza, ahita atangira no kujya hirya no hino muri salo, birancanga. Mignone yahise avuga ati Elizia ngwino hano nkubwire. Wa mukobwa yahise yitabaraza, mpita amenya ko ari we Elizia Mignone yari ahamagaye. Mignone yahise avuga ati Elizia uyu musore yitwa Claude agiye kujya twifashiriza hano, mwibwirane rero. Elizia yahise avuga ati nanjye nyine nitwa Bwiza Elizia, nkorana na Mignone. Njyewe nahise mvuga ati witwa neza cyane, wavukanye ubwiza, umubyeyi wawe ahita kwandikisha mu yandi mazina y'abeza. Elizia yahise agira isoni, ahita acaho aseka ukuntu kwiza. Nanjye nicaraho hafi ntangira kwakira abakiriya. Birumvikana abakiriya bazaga basezerereza Mignone, bamubaza ngo aho yankuye. Mignone akancira agasiri, tukamwinyoramo. Urebye kumenyera akazi ntibyangoye kuko nari sociable cyane, usibye kwakira abakiriya byari akazi kanjye ka buri munsi. Nakundaga mudu yabaga iraho. Ubwo umunsi wa kabiri warashize, icyumweru cya mbere kirirenga, ukwezi kwikubitamo, ku buryo nari maze kumenyera ndetse n'abakiriya baramenye. Ibyo bigashimisha Mignone cyane. Iminsi yari 10, ukwezi kwa gatatu ndaguhembwa.
muri 30 minyone yampaga buri kwezi nayacungaga neza akabasha kuntunga, ndetse rimwe na rimwe James nkamuguriramo rimwe. Ubuzima bwari ubwo ngubwo. Hari umunsi umwe twarangije akazi nk'ibisanzwe turafunga ngo dutahe, ubwo Minyone ahita atubwira njyewe na Elizia, Mboka we yari yatashye. Minyone aratubwira ati sha mwaje nkajya kubagurira akantu. Ndavuga nti kandi uramutse utubeshye twaguheka amapyisi nubwo uri mabusha. Minyone yese avuga ati Claude kandi nzagukubita, sinakubujije kunyita mabusha. Ndamubwira nti mbabarira Minyone, erega njya mbyibagirwa. Elizia aravuga ati ko njyewe se mbikwita ntumbuze. Minyone aravuga ati umva Elizia, erega wowe warananiye, njyewe se ko nkwita Elizia ko ntakwita umukozi. Elizia ahita avuga ati ubu natinyuka nkavuga Minyone. Minyone aravuga ati cyane rwose sha, jya wisanzura izo titire nka za mabuja, za boss n'izindi nkizo, ni amapeti isi itwomekaho kandi byose birangirira hano. Ariko ntimunyumve nabi, mu kazi habamo abayobora abandi kandi bose ni magirirane, kuko usibye n'akazi no mu buzima busanzwe nta wabura icyo afasha mugenzi we mu gihe cya nyacyo. Minyone yavuze gutyo koko, nanjye numva ari ishobotse buri wese akabiha umwanya, byahindura imitima ya benshi. Tubirengaho dukomeza kugenda tuganira kugera ahantu hari akapa kaka nsomye mbona handitseho Heineken. Minyone abarinjiye natwe na Elizia turamukurikira, turakomeza tugezemo twicara ahantu ha twenyine. Minyone ahita avuga ati nyuma y'akazi na ka siporo nk'aka kaba gakenewe. Ubwo twese twasekeye rimwe, umuseriveri barahageze, sinzi ibyo Minyone yamuganirijeho. Mpita mvuga nti Minyo, muri iyi siporo unywa yahe mazi? Minyone ahita avuga ati umfasha, isoko ya Uganda. Ubwo yavugaga Uganda waragi. Ndavuga nti ndemeye pe, ubwo urayizi nayo irakuzi? Minyone arambwira ati cyane rwose. Nanjye nahise ntuma ka Mitsingi. Elizia ahita avuga ati sha, ninjye ngiye kunywa fanta njyenyine koko? Minyone yese avuga ati ihanganisha nibashaka baguhe n'eshanu icyarimwe. Twongeye gusekamo, ako kanya babazanye raundi ya mbere, noneho si inkuru zari zirenze. Raundi ya mbere irangiye baratwongereye, Minyone atangira guseka cyane ku buryo yasekaga mpita menya ko kamugeze. Minyone yese avuga ati Claude wenda kuzi, turaturanye turatahana, arangeza n'iwanjye kandi baguhe n'irindi ndaryishyura. Elizia warebaga byose yari yasetse, nawe yagiye hasi. Mbonye Minyone ashobora gutibaho hantu, ntangira gushaka uburyo twahava. Nahise negera Minyone ndamwongorera buke, ndamubwira nti Minyo, reka duceho imvura itaragwa ngo itunyagire dore yakubye. Minyone ahita avuga ati kandi ni wowe uri buntahane sheri, mpagurutsa sha. Nyine nta kundi naramuhagurukije, ahita akora mu isakoshi akuramo inote zizingiye hamwe arampereza, maze arambwira ati shura sheri, ubundi twitahire vuba imvura itaragwa kandi nuza watinze ndagusoma. Elizia yabaye asigaye aho na Minyone, ndagenda ndishyura andi mafaranga menshi nari mfite ndayabika, ubundi ndagaruka turasohoka. Kugeza ku muhanda ntangira kwibaza niba Minyone ari bubashe kwicara kuri moto. Mu gihe nkibitekereza mpita mbona imodoka ya Voiture, ndayihagarika, ndebyemo ndikanga. Nasanze ari umusore wajyaga uza kureba Ben mu rugo witwaga Papi, ahita amenya ndamusuhuza, atangira kunsenya ngo nasohokanye abana nanjye nyine. Ubwo nkikiriza duhita twinjiramo turamanuka. Tugeze Nyabugogo, Elizia yaradusezeye avamo kuko yatahaga Kimisagara, natwe twerekeza Gatsata. Papi adusiga ku muhanda aho twazamukiraga tujya mu rugo, ndamusezera mfata Minyone tuzamuka buhoro buhoro, tuba tugeze kuri geto yiwe nsanga harakinze. Birantungura kuko nari nzi ko kakana kitwaga Claire n'ubundi gahari kari bumufashe. Ubwo mba ndamubajije nti Minyo, ko hakinze Claire se yagiye hehe? Minyone arambwira ati Claire reka namwohereje mu rugo. Ndavuga iwabo ahubwo kingura ubundi mbyamishe, kandi umenye ko uyu munsi ntari bwicwe n'imbeho yo mu buriri, sibyo gihungu cyiza? Ibyo byose Minyone yavugaga nta na kimwe nari nitayeho. Icyo nashakaga kwari ukumugeza mu nzu, ubundi ngahina umugongo ngacaho, ibindi bikazaba ejo. Ubwo naramusatse
mu gapantaro gato kameze nka kora yari yambaye ariko gafite udufuka, nkuramo urufunguzo ndakingura, turinjira ngiye kumwicaza mu ntebe. Mignone arambwira ati oya sha Claude, ngeza mu cyumba urabona ahangaha imvura itahansanga ikanyagira koko. Nashatse gusekamo gato, mu by'ukuri Mignone ntiyari yasinze byo guhagarara ngo agwe, ahubwo ibyo nabonaga byarantunguraga. Ubwo muri ako kanya naramufashe inyuma ngenda mutera udukuru, yinjira mu cyumba cye cyari cyiza byo, yidunda ku gitanda. Ubundi ndavuga nti Minyo sawa, reka twongere ejo rero. Mignone yahise ahaguruka yihuta maze aravuga ati oya sha Claude, ndagukurikira. Ndamubaza nti urankurikira? Mignone aravuga ati yi, ubwo se wowe wansiga kandi wanzanye? Ngwino sha Claude, kandi ubu nanagusoma. Ibyo yabivugaga koko, mbona yenda no kubikora, ariko nkamukwepa nkumva ko wenda ari inzoga. Gusa natunguwe noneho Mignone avuze ari seriyeze ati Claude, iri joro ndagushaka, niba hari agaciro mpa mu buzima bwawe ukumva ko hari icyo nkumariye, wirinde kunsuzugura. Ubwo narahindukiye ndamureba, duhuje amaso mbona nta soni cyangwa ubwoba atewe no kuba yari amaze kumbwira ayo magambo. Nabuze icyo mubwira mu gihe nkisuganya ngo ndebe uburyo namuhakanira, ariko mwubashye nk'umuntu koko wari umfatiye runini mu kubaho kwanjye muri icyo gihe, ahita ntanga barambwiye ati Claude, wishaka kunyigiraho mutagatifu, ndabizi ko atari ubwa mbere uburaranye n'igitsina gore, iri joro rero ndagushaka. Oh, sibyo disi, igisore cyiza Claude. Bavandimwe, nakomeje kwitegereza Mignone wari uhindutse nk'igicu. Mu gihe twari tumaranye ntiyari yarigeze na rimwe ambwira amagambo nk'ayo yari amaze kumbwira. Ubwo muri ako kanya ndaceceka gatoya, mureba ntamutinya, nsa nk'uwamwenyuraga. Ndamubwira nti Minyo, nizere ko izo ari za burage zawe ukaba ushaka kunyisekereza kabisa, iri joro mbaye ndi kumwe nawe ntago ryacya. Mignone yarambwiye ati wawe Claude, ntiwumva ahubwo ngaho uyizire nguhe umunezero maze iminsi nifuza kuguha. Naramubwiye nti Mignone, nashakaga kukubwira ko ari ibidashoboka nk'ijoro ryanze gucya. Mignone yese avuga ati ngo ngwiki? Claude, nizere ko uri kwivugira, ariko ndakeka umusore nkawe ibiryo bitamwitereka imbere ngo ngushyiramo ikanya arye bimunanire. Naramubwiye nti wakabimenye se ko byaba byanyiteretse imbere, nanone kandi rega byaterwa n'uburyo byaba bitetse, bishobora kuba binashiririye. Mignone yese avuga ati Claude, ushatse kuvuga ko ndi mubi? Ndamubwira nti Mignone, sinigeze nkubwira ko uri mubi, ni wowe ubyivugiye. Mignone yese avuga ati ariko Claude, umukobwa nkanjye ufite amafaranga yanjye, nkaba nitunze nawe ngutunze, ngo nibidashoboka kurarana nanjye? Ndamubwira nti Minyo, none si byo wankoreraga byose wifuzaga kuzansaba kuryamana nawe? Mignone arambwira ati wapisha, gusa abantu bakomeje kuza bambwira uburyo mfite igisore cyiza, bakambaza aho nagikuye, nanjye nshiduka byanjemo, buri uko nkubonye nkumva nkwifuje, kandi sinakubura kuko nzi ko hari icyo ukeneye kandi nanjye nkaba ngifite. Hari ikindi se? Fata agafaranga sha ugende waki. Mignone ndaramubwiye nti Mignone, nibazaga impamvu y'ibi byose, burya washakaga kungira igikoresho cy'icyo wifuza ngo nuko ufite amafaranga. Mignone yarambwiye ati amafaranga akora byose rega, ntubizi se ahubwo ushaka ngahe? Mignone yamaze kumbwira gutyo, Mana nyagasani, burya hari igihe umuntu atandukira agata inzira nyabagendwa, akayoboka agasibanzira yibwira ko ari mu rugendo, yagera imbere agasanga igera mu mwobo w'inyamaswa y'inkazi. Nahise ntekereza ukuntu umuntu yakureba akakubonamo igikoresho ku buryo yakumva ko ibyo afite bimwemerera kukugura. Numva umujinya ntigeze ngira urazamutse, maze ndamubwira nti Minyo, urabizi nakubashye umunsi wa mbere nkubona muri kino gipangu, by'akarusho kuba waramfashe ukampa akazi ngakeneye, byatumye numva kuri njye ugwa mu ntege ababyeyi n'inshuti zanjye, kuko byo wankuye aho umwami yakuye busikete. Gusa sinumvaga ko igihe nk'iki kizagerwa ashaka kungura. Minyo, nakomeje kwitwararika muri byose ngo uzangire umuvandimwe, kuko nzi ko wantanze kubona izuba ndetse nkanabona amaso yawe yuje impuhwe. Minyo, iyaba wari uzi umutima mwiza wawe urimo kwangirika kubera amafaranga ufite wita ko agura byose. Minyo, wapi sindageza aho gushaka ubuzima nangiza ubwo naharaniye kandi nkabuhangayikira kuva mu buto bwanjye.
Minyone wandebaga mu maso adahumbya yahise ahindura isura atangira kwikubita ku matako yitunga urutoki mu mutwe. Ubwo nanjye mu gukingura ngo nisohokere nsanga urufunguzo Minyone yarukuyemo kare. Orara, Minyone yarasetse maze arambwira ati ubwo rero unyumviye ubusa none ngo urashaka kugenda? Claude, unkoze mu jisho kandi urantokoshe, uratinyuka ukambwira gutyo nta soni? Naramubwiye nti Minyo, nta soni mfite zo kukubwira ukuri kundimo. Minyone yahise avuga ati Claude, aho kwibuka ko nagufashije nkaguha akazi nkakumenyera igeno ryo ku manywa na nijoro, unyituye kunsusugura bigeze aha? Simbyumva we. Minyone naramubwiye nti Minyo, nyumva neza singusuzuguye, yewe sinanakubahutse, ahubwo nubahutse amagambo yakuvuyemo. None se ndi inka waranyoroye ngo nzaguhe umukamo mu gihe nk'iki? Minyone ahita ambwira tumva yewe ntago uri ariko ujya gutera uburezi arabwibanza, ubwo se uragira ngo uzajya ahandi kandi twirirwana tugasangira ndetse tukanatahana? Claude, hasigaye kurarana rero. Ese ubundi umuntu nkawe udafite epfo na ruguru wumva uzabaho gute? Humuka sha, fata kashe, sintanga nk'ababandi. Minyone naramubwiye nti Minyone, windeba mu mutwe wangu, niba mpumye ndeka isaha nigera nzahumuka, wowe ukanuye uhume, ahubwo kingura hano. Minyone byaramuriye ndabibona, abura aho akwirwa maze arambwira ati Claude, none ubwo unyihenuyeho ukigira umutagatifu ngo ntacyo wankorera, nanjye sindi umwana uzamenya ko wibeshye utagishoboye kwigarura. Minyone yahise akuraho matera afata urufunguzo nigirayo ngo atamputaza kubera ukuntu yagendaga mu ijana, akingurana umujinya ku rugi rwa shambure ye hafi kuruca. Ndasohoka anzi inyuma no ku rugi rwo muri saro, ndakingura ndasohoka, abarukubiseho n'umujinya mwinshi ngo po. Mpfuka amatwi ndahindukira ndeba uwo muryango nsohotsemo, ndongera mpatera umugongo, ndakomeza mfungura akagito kanjye nkuramo inkweto nirambika ku buriri. Uko nakabaye ntangira gutekereza. Ibitekerezo byose byagarukaga kuri Minyone, nibazaga ukuntu yicaye agatekerezaga ko nkeneye amafaranga ku buryo yampaye yankoresha icyo ashatse, nkumva ngize agahinda. Yego nari nkeneye amafaranga pe, kandi nari nkeneye kubaho neza mu buzima bwanjye buri imbere. Ese koko ninjye nirangayeho nkanga amafaranga cyangwa nabaye intwari? Oya we, naba ntazi agaciro k'ubuzima narwanye, nabwo mparanira kuba umugabo nk'uko nyogokuru yabimbwiye. Ubwo niremyemo icyizere mba mfashe telefone nandika message kuri James, mubwira byose nta na kimwe mukinze ngo ikizaba nyuma atazatungurwa. Ubundi nkanda sendi, nkuraho amashuka nseseramo, ubundi ndiyorosa ndisinzirira. Mu gitondo nakangukiye hejuru nsanga bwakeye kare, ubwo ndabyuka vuba njya muri dushe, mvuyemo nditunganya neza, ndambara vuba ndasohoka nkubitaho urugi. Ndebye kwa Minyone nsanga hakinze, mpita menya ko yagiye, nanjye ndamanuka ngera ku muhanda ndatambika nihuta. Ngeze Nyabugogo mfata imodoka nka nyuma y'iminota 20 nari ngeze ku kazi. Ubwo nkigerayo nasanze Elize yahagaze ku muryango, ndamusuhuza ariko mbona atishimye. Ngiye kwinjira barampamagaye maze arambwira ati Claude, umva mbanze nkubwire. Narahindukiye ndagaruka negera Elize, ahita ambwira ati Claude, wapfuye iki na mabuja? Elize naramubwiye nti mabuja nta kintu twapfuye tu, ubwo niba gihari wenda ari buze kukimbwira. Elize yarambwiye ati Claude, none se ko yazindukiye hano kuvuga nabi yishima mu mutwe, mbega ameze nk'umuntu wataye umutwe kubera wowe? Elize nahise mubwira nti ubwo se byagenze gutera, none se ari hehe? Elize yarambwiye ati sha, ahise yikubita aragenda, sinakubeshya ngo agiye hehe, ahubwo dore nguri yaraje. Minyone yahise aza dusanga aho twari duhagaze, nta kwihishira ahita avuga ati wowe se wageze hano ryari? Elize yahise yitanguranwa ahita amubwira ati yaje karate ukimara kugenda. Minyone yahise avuga ati ceceka aho nawe nkubone wageze mu kazi kawe. Elize umwana w'umukobwa witondaga birenze ibikenewe yahise agenda nsigarana na Minyone. Minyone arambwira ati Claude, ngira ngo turaziranye bihagije, urabizi aha naho ni iwanjye, none ko wambwiye ngo nkingure usohoke ugarutse gukora iki? Naramubwiye nti Minyo, ndumva ntabyumva neza, nsobanurira. Minyone yarasetse maze arambwira ati wabuzwa n'iki se ko amatwi yawe afunze? Genda imihanda ikubone nyine, wenda wazahumuka.
naramubwiye nti Minyo, none se uranyirukanye? Minyone arambwira ati wowe kuraho akabazo ushyireho akadomo, sinshaka kuzongera kukubona hano mu bakozi banjye, niba ushaka akazi ujye muri salo ya Sko. Bavandimwe, ibyo Minyone yabivuze numva amatwi yanjye abiri, ndahindukira ntera umugongo salo de coiffure ya Minyone, aho ibirenge byerekera niho nanjye nateye intembwe ngana, ntangira noneho no kuzerera.